Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi, maze arababwira ati, "Ntimukeke ko naje kuvanaho amategeko cyangwa abahanuzi. Sinaje gukuraho, ahubwo naje kunonosora. Koko rero ndababwira ukuri, kugera igihe ijuru n'isi bizashirira, nta kanyuguti nta n'akadomo kazava ku mategeko ibyo byose bitarangiye. Nuko rero uzarenga kuri rimwe muri ayo mategeko yoroheje kandi akigisha n'abandi kugenza batyo, azitwa igiseswa mu ngoma y'ijuru. Naho uzajya ayakurikiza akayatoza abandi, azitwa umuntu ukomeye mu ngoma y'ijuru." Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bakristo bavandimwe, muri iki gihe cy'igisibo, kuzirikana ku bwiza bw'amategeko ya Nyagasani, ubwiza bw'amategeko y'Imana, ubwiza bw'amabwiriza Nyagasani aduha, bituma twumva neza agaciro kayo, kandi Yesu Kristo ubwe abyisubiriramo ati, "Ayo mategeko nta nubwo naje kuyakuraho, ahubwo naje kuyasubiza. Roho Nyagasani yaremanye cyangwa yabahanye kugira ngo mutavaho muyakurikiza cyangwa mwibwira ko amategeko ameze nk'aho mugana." Ndetse no mu bihe byacu, iyo tureba uburyo amabwiriza ya Nyagasani, amategeko y'Imana, tugenda tuyajya kure, ntabwo twatinzwa n'uko ibituma abantu, abakristu, abatuye isi batubahiriza amategeko y'Imana, kuko ari muri muntu, umutima wa muntu usunikiwe cyane gukurikiza amategeko yose Nyagasani atanga, kuko ari bwo buzima bwe. Ntabwo ari amategeko asanzwe, ahubwo n'amabwiriza amwereka n'ubwiza bw'ahagana. Ntabwo rero dushobora kutayakurikiza iyo hari ikintu kije kikatwereka ko Imana dusanga, Imana tugana, ariyo tugomba gukomeraho. Ndetse nabyo biza gahoro gahoro kugira ngo iyo Mana tutayikomeraho. Burya bakunze kubivuga ko cyo gufata ikigeranyo ngo igikeri iyo ugishyize mu mazi ashyushye niyo yaba yatuye ate ntigishobora gupfa ako kanya, gihita kisimbuka. Ariko ugishyize mu mazi akonje cyangwa se yakazuyazi, ukagenda ushyushya gahoro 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 gahoro, nta kabuza kirapfa. Kubera iki? Nta na rimwe dushobora kubona sekibi cyangwa se umuntu n'itsinda n'ibitekerezo bituza Imana bivuga ngo reka, nta Mana urata igihe, ahubwo haza ibindi bitugaragariza ko hari ikindi kintu gishobora kuba nk'Imana. Maze gahoro gahoro umuntu akagenda apfa koko, kuko bibaye imbere sekibi twiyeretse ukwiri, ntabwo dushobora kuyikurikira kuko ni bwa bubi c'est la raison par excellence. Muri ayo mayeri rero yo kudakurikiza amabwiriza ya Nyagasani, amategeko y'Imana, nagira ngo twishimire nk'uko Nyagasani Yesu Kristo abivuga kimwe n'isomo rya mbere rya none, ko aya mategeko Nyagasani yongera gusubiramo, yongera kutubwira ubwiza bwayo nyine bujyanye cyane cyane n'aho atuganisha. Amategeko cyangwa amabwiriza y'Uhoraho, ubusanzwe inzira nubwo ari ingenzi, ariko siyo nkuru ugereranije n'ikigamijwe cyangwa aho iganisha. Ndavuga intumbero,
n'igihe Yesu Kristo yavuze ko ari we nzira ntabwo yagarukiye aho ngaho ahubwo yongeyeho ikintu gikomeye kandi ari ko ari we nzira atari we nzira gusa ahubwo iyo nzira iyobora kuri we kuko ari we nyir'ubugingo dushakisha tunyuze kuri iyo nzira n'amategeko rero n'imiyoboro cyangwa se inzira ituganisha kuri uwo nyir'ubuzima ndetse n'abahanuzi nuko kuko byombi bituyobora kuri nyagasani Yesu Kristo bituyobora ku rukundo rw'Imana bavandimwe rero ntawe ushobora kuremererwa n'inzira cyangwa se amategeko iyo azi neza ubwiza bw'aho agana cyangwa se icyo bimufasha gusingira burya no mu buzima busanzwe umuturage w'ineza cyangwa se ubohotse muri we ntashobora kugongwa no gukurikiza amategeko mazima ayo ari yo yose uko yakabaye umuturage muzima ntashobora kujya mu buroko ku buryo bw'amaherere ngo kuko atakurikije itegeko rizima amategeko y'Uhoraho ni amanyakuri yose kandi ntashobora na busa kuturemerera cyangwa ngo tugorwe cyane no kwishimira igihe cyose twumvise uburyo Kristo adusogongeza ku byiza bidutegereje nk'uko nguko abigira mu gitambo cy'Ukaristiya aho tuzirikana urukundo rwe niba rero numva amategeko ye ndavuga Kristo asa nanteyemo nkumva ayo mategeko noneho arankonjeye cyangwa ari kumpanda nk'amahwa nuko narashyikira rwose cyangwa se ku buryo bwiza bwa buzima amategeko anyoboraho kuko iyo bigenze gutyo ntashobora kugorwa no gukurikiza amategeko y'Imana cyondo rero bavandimwe twemere twese twakira aya mabwiriza anezereza umutima muri iki gihe cy'igisibo twakire impuhwe za nyagasani we unazitwibukije muri iki gitondo akatwibutsa ubwiza bwe ubwiza bw'inzira atunyuzamo ariko isumbijwe kure kunezeza ubigereranyije n'aho itujyana nawe tuganisha tureke impuhwe ze zidusabe twemere gukundwa nawe tubabarirwe nawe ndetse uwo nyir'ubugingo udutegereje ku iherezo ry'inzira ataretse no kutuba hafi mu rugendo rumugana koko adutera ibyo byishimo byo gukurikiza amabwiriza y'Uhoraho nidusubiremo ayo mategeko ye dukunze kuyavuga mu masengesho y'umugoroba igihe turi hamwe cyangwa se turi twenyine dusubiramo amategeko icumi y'Imana uyu muryango wa Isiraheli uvuga ko ari ihanga ry'abanyabwenge ngo kubera ayo mabwiriza nuko ayo mategeko abibutsa Imana imwe rukumbi nta kindi bakwiye gusingira usibye iyo Mana ayo mategeko rero ntituyasubiremo gusa ahubwo turangamira urugero rw'urukundo atwereka mu gitambo cyo ku musaraba avuga ati dore nanone inzira y'ukwitanga ituma mukurikiza neza ya mabwiriza n'urwo rukundo dore ko yose akubiye mu itegeko ry'urukundo gukunda Imana na mugenzi wawe turasanga rero ntako bisa kunyurwa n'inzira z'Uhoraho kunyurwa n'ayo mategeko ye no muri iki gihe umuntu yavuga ati ibyo bintu banze ari ibintu bishaje ku mategeko y'Imana nyagasani Yesu Kristo muri iki gitambo cy'Ukaristiya adufashe kwizihirwa n'amategeko ye kuko ni ya nzira itujyana aheza kuruca ayo mategeko kandi n'ubugingo buhoraho nyagasani Yesu nabane namwe.